Nongeye kubaramutsa inshuti zanjye nk'uko bisanzwe muri iki cyumweru nahari kuganira namwe ndagira ngo tuganire ku bintu bigeze kuri bitatu by'ingenzi turebe uburyo abanyagitugu bo muri Afurika baramba n'impamvu baramba ku butegetsi mu gihe amategeko atababyemera biterwa n'iki ni bande babikora bigenda bite ni gute bakora n'abaperezida ba hano hanze muri iki kiganiro ndagira ngo tuze kuganira mbereke uburyo aba perezida muri bihugu tuvuga ko byateye imbere kubera ko nta buryo bafite bwo kwiba amategeko aba bagenzura kandi abareba bifashisha abanyagitugu nka Kagame cyangwa abandi ba perezida bose muri Afurika kubaha amafaranga y'inguzanyo kubaha amafaranga y'inkunga kubaha amafaranga y'imfashanyo bene ari amafaranga yose nayo biba bakagira amasezerano n'abareba ba perezida kugira ngo noneho bahindukire bagabane ku giti cyabo ntarindi banga ribari hari ariko hagataho kugira ngo ntangire ndagira ngo mbereke ubuzima bwo muri Amerika ukuntu buteye nuko ubuhagaze aha koranabuhanga ritangoye nahera ku ka video gato cyane kerekana amasoko aciriritse nagiranye n'amasoko y'abazungu zayi bahari iwacu reka turebe Ibyo ni isoko muri buze kubona namwe nabyitegereje naka video nafashe ku giti cyanjye muri iryo soko aha ni muri caguwa nitegereze namwe murebe ese nka biriya byakwemerwa I Kigali soko nk'iri bari kwemerera iri soko rizamo umuntu wari wese okay noneho rero ndagira ngo mbabwire ko iwacu hari ibibazo bikomeye cyane ku buryo sinzi ukuntu bigenda Sinzi ukuntu bigenda kugira ngo umuntu w'umutegetsi mwituko babita abayobozi ariko n'abategetsi yumve ko umukene atagomba kubaho uko tubibonye muri iriya soko mu by'ukuri ni isoko ugenda rya bisogisi rimwe yaba ari ikayi yacitse rwaba ari urufunguzo rw'imodoka cyaba ari igice waba ari umwenda ni byinshi ngurira muri iriya soko gyeho gitangaje abantu bari muri iriya soko nk'ubuzima bwo muri Amerika hafi ya bose baragenda bagaparika imodoka mwabonye ko abirabura simbizi abirabura bajyamo ni bace n'abazungu abavuye mu kazi akavuga ati nkeneye agashati nkeneye agapira akagenda akajya gutora umwenda w'idolari ariko iwacu ntibishoboka ntibinabaho iwacu ngo n'abantu bateye imbere badafite basarura kumfashanye gusa dufite ikibazo ku buryo iriya leta imaze imyaka 2027 nta kintu irakora iri mu busahuzi gusa iri mu kwiyo baturage ahubwo igahindukira naho ndi bagerageje kwiteza imbere ikamwambura utwe kubimena hasi kubijugunya kugira gute kumubuza uburyo hahiraha kora iki ni ibibazo bikomeye cyane noneho arakandi kandi buze kubereka kandi ni bijyanye n'imishahara bijyanye n'imishahara y'aba perezida bahangaha kanze nkabereka ko kantu kugira ngo wenda se atagira umuntu uvuga ngo maka ibyo bari kuva bari kutubeshya mujye kuri internet murebe kanze ndebe okay Okay.
munyihanganire okay aha titre iki kiganira hanavuze ko yakaga pica nashyize hano irerekana ko Afrika bayereka amafaranga ntayo babagabiye aha ndi kugira ngo nze gusatira kuri ya amafaranga mwumvise ngo umuhungu wa Kagame yaguze inzu ya ni miliyoni 6 z'amadolari hafi miliyoni 7 z'amadolari izo ni biliyoni z'amanyarwanda zisaga zirindwi ariko reka turebe ukuntu amafaranga bayakorera bayakurahe bakora iki kuri aka foto kari aha ngaha aha narimbajije kuri Siri how much does a president make in a year amafaranga angana iki president wa America akora mu mwaka namwe mitega amatwi mu byumve mwumve ko perezida wa Amerika amafaranga ahembwa mu myaka 10 iriya nzu yabatarayigura namwe mubirebe mu gitegereza haranditse ngo since 2001 the president's annual salary has been 400,000 along with a 50,000 expense allowance 100,000 non-taxable travel account and 19,000 entertainment account. Ahanga baravuga ko president wa America kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Narimwe. Umushahara wa president ni ibihumbi 400 by'amadolari. Harimo ibihumbi 50 bamuhereza ashobora guhahisha gukoresha n'amafaranga bamuha ari ku ruhande ibihumbi 50 numenye uko yakoresha hakaba ibihumbi 100 bitishyuzwa by'ingendo travel account hakaza ibihumbi 19 bya entertainment bwo kuva ngo yasohotse yagiye muri resora yagiye kureba umupira yagiye kugira gute ibyo byose uko yishimisha kose ni 19 by'amadolari kuba miliyoni 19 z'amanyarwanda nari amafaranga yandi bamugenera 50,000 by'amadolari miliyoni 50 bakamuhereza n'umushahara 400 mu mwaka by'amadolari wa miliyoni 400 mu mwaka no wibaze ufate izi ngendo bavuze ko ari ibihumbi 100 by'amadolari ni yabagenewe mwibaze buriya wenda se ni ku ruhande rwiwe ku giti kiwe igihe atari muri misiyo y'akazi mwibaze ingendo Kagame yakoze mu myaka 10 zingana amafaranga angana gute aje kubona n'aba president kubera ko aba president amafaranga badashobora kuyiba ngo bikunde ntibashobora kwiba ikintu na kimwe hano ngo bakundire ahubwo bakora iki bifashisha biriya bigoryi byo muri Afrika bidakunda bene gihugu babo bakabifashisha noneho bikagenda gute icyo bakora nuko ikintu bakora ari uko gusa baba baje kugira ngo basenye ne amasezerano bakora iki babone amadiri bakinana tuzagwa amafaranga yo kubaka imihanda amabiliyoni n'amabiliyoni hanyuma we nurangiza nzagwa nka miliyoni nka 400 z'amanyarwanda wowe uzansubiza amafaranga miliyoni 200 nawe utware izindi 200 abaturage basigarira aho ngaho ubusa bwo muri mu kigega cya leta ni kibwo muzakoresha muri uriya muhanda aho ngaho niko bimeze wabyango wabyemera niko bimeze nuko nayo madiri bakina nayo kuko hano president ntabwo ashobora kwiba ntibyana mukundira ko yiba ntabwo byamukundira ko yiba president ntabwo byamukundira ko yiba amafaranga nkari ariko iwacu kubera ko nyine nta bundi buryo nta kindi kintu wakora president ari buko ashatse nta umukurikirana president akora ibyo ashatse nta umukurikirana ubundi imbwa zikarira nta kundi nta kindi kintu
kuko amafaranga ubaza amafaranga kagamahembwa mu myaka maze n'amafaranga iriya nzu yagiye kugura iriya nzu keretse amaze ku butegetsi imyaka ijana mwibaze namwe kugira ngo amafaranga perezida wa Afurika yakwegeranye kwa ngo afate ari amafaranga abone miliyari zirindwi zisaga zirindwi z'amanyarwanda keretse akoze imyaka ijana none undi we na mirongo itanu nta yaramara ari amafaranga ava kandi igihe dushobora kwishyurwa ngo amafaranga ngo ibyo oya ari amafaranga nayo bakora ni deal n'aba perezida ba hano n'abatekamutwe bayoboye isi noneho bagahindukira bakagaruka mu bucuruzi bwabo ibyo abaturage basinya ibyo basinyira abaturage ngo inkunga ibiki no abari ibyabo hagati yabo n'aba perezida babahereza kuko ibihugu bya Afurika bikize biteye imbere kandi bifite itegeko rihamye biriya ntibyaba nta nubwo abaturage bashobora kubemerera ngo ibyo bizakora ntibishoboka ntibibaho ntabwo byakoreka n'umunsi n'umwe ibyo mbabwira ni ukuri noneho rero hano itegereze uyu muturage wifitiye ikibazo cy'amafaranga ye yakoreye akaba adashobora kugira gute kubona uburenganzira bwo kwibera mu gihugu cye adashobora kuba mu nzu ye atemere kuba mu nzu ye aha ndavuga abaturage bo muri Kangondo ntabwo byumvikana ukuntu perezida ashobora kuza agafata ubutaka atavuganye n'aya mabandi ya hano akaza agafata ubutaka bw'umuturage yihahiye yishakiye ku giti cye warangiza ngo vamo ntangurane ni amadiri nkubwira y'aya mabandi nta bundi buryo ushobora kubisobanuramo we arafata amafaranga yafashe ku ruhare rwa bene gihugu akaza akayagabana n'aya mabandi yaha yarangiza akagira gute umuhungu we akamugurira inzu ingana kuriya umuhungu we akaba afite amafaranga angana kuriya ntabwo tuzi ayo umukobwa we afite uko angana hari uwundi muturage uri gusesera mu nzu nka kuriya mundebere namwe ndebera hari umuntu uri gusasira hariya undi nawe afite amabiliyoni angana kuriya kubera iki nta tegeko rihaba kuko ntashobora kwibeshya ngo ajye kugura inzu umutungo ungana kuriya adashobora gukora mu myaka mirongo itanu ngo aze awushyire hano ushobora no gusanga aya mafaranga aba yabanditseho niyo mpamvu iyo bapfuye bahita babifata bakabyisubiza nuko ariya mafaranga mu by'ukuri ntabwo aba ari ayabo kubera iki igihugu gifite umwenda utazashira ku buryo ideni u Rwanda rufite rushobora kuzishyura mu myaka 200 iri imbere none uyu muntu ufite amafaranga angana gutya bamuhereza umwenda w'iki bamureza ideni ry'iki mumbwize ukuri namwe ko imisoro y'abanyarwanda yonyine ntiyakora bajeti y'igihugu buri munsi mwumva ngo batanze inkunga izi n'izi batanze imfashanyo izi n'izi bageze gutya ibi n'ibi n'ibi ibyose bikorwa bariya bari nk'abashumba navuga ko ni abakozi bibi bihugu kubera ko abaperezida baho kugira ngo bibe byabagora ayo mafaranga yasobanura gute ahubwo abaperezida icyo bakora ni ukujya gusinya bavuga ati kiriya gihugu dufitanye imigenderanire reba badufashe kujya muri Congo dufite amabuye y'agaciro reka tubafashe tubakira imihanda tugire gute duteze ubuvuzi imbere mbese tubafashe kuko perezida akitwaza icyo kintu ariko mu by'ukuri icyo baba bagamije ni ukuvuga ngo ya mafaranga asohoke abandi nabo bakagenda bayakurikiye
kavati rero urabona ko twagenje ririya deal nuko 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 muri zi nkunga twaguhaye za za tuvuye nka miliyari 3 z'amanyarwanda murakoresha ebyiri iyindi mu yimpereza miliyoni y'amadolari ikabiragiye imusubiye mu maboko akagabana nabo bafatanije gusinya ya masezerano bikabirarangira uyu nawe wakiriye amafaranga arabati simvira mwaho muri za miliyoni 3 z'amadolari babahaye imwe yasubiyeyo yagiye hasigaye ebyiri nawe akabwira abafite yandi mabandi bakora ntara kubati rero muri zi miliyoni 2 z'amadolari zisigaye nkanje president ndafata imwe wowe urafata ibihumbi 100 usinye ko byose bihari ubundi hasigaye aya niyo dushyira mu mushinga munyumvira ukuntu Afurika iyobowe niba Biden adashobora gukora ibihumbi 600 mu mwaka by'amadolari twabonye ibihumbi 400 akorera nk'umushahara mu mwaka twabonye ibihumbi 100 ahabwa by'ingendo bitishyuzwa twabonye ibihumbi 50 aherezwa kutundi tuntu twabonye ibihumbi 19 niba perezida kuva muri 2001 adashobora guhembwa amafaranga arenzayo mwibaza ko ayandi mafaranga yavanaye none se uyu perezida udashobora kuguruka uko abonye nk'uko abaperezida bo muri Afurika babigenza bigenda bite abanyafurika amafaranga bayavanaye ingendo zidafatitse biki n'ibiki niyo mpamvu baorganiza amanama ya buri munsi amafaranga aribuze kunyura niyo mpamvu perezida muri Afurika adashobora n'umunsi n'umwe adashobora kwibeshya ngo akora iki perezida muri Afurika ntashobora kwibeshya ngo agire ikintu avuga nabi mu gihe ari umuntu ufata imfashanyo buri munsi bigatora urugero nka Magufuri Magufuri yarinza agenda atarafata umwanya ngo aragurutsaje kureba ntacyo yarakeneye icyo nacyo ni icyaha yakagombye kuza gapanga n'amabandi uburyo bazasahura Tanzania bazayiteza imbere imishinga bagasinyira madeni gusa munda amafaranga bakayasubizayo bakayitwarira nawe bakamwigisha kurya amafaranga ubundi hasigaye bakamweguza nabi nicyo Kadafi yazize ntacyo yabasabaga Peter Nkurunziza yakoze ingendo zinga zijya hanze y'u Burundi ari he akakanye reba noneho ubujura bwa corona bwaje kintu cyose ni corona utabyemeye kandi bagomba kuvana amafaranga oyavamo genda iki ni ikintu kitumvikana ntabwo numva ukuntu uyu muvandimwe basenyeye inzu murebe namwe ishusho yiwe mu mwitegereze murebe uburyo yicaye mwitongo urebe n'inzu ye aho yari hagaza hano tuba mu mazu y'amakarite inyuma ameze neza imbere ameze neza ariko ntabwo ari inzu umuhungu wariye atakubita ikofi ngo akaboko gahinguranye inyuma nuko gusa tuba turinzwe na bya bintu byo kuvuga ngo itegeko rirakora ntiwemere gusenya inzu y'umuntu ntiwemere kwinjira niwinjira bakagufata urafungwa urabihanirwa uri kunyumva ngaho mumbwire namwe niba aba bantu bashobora kubaho muri ubu buryo imyaka 50 ni hazaba hasigaye iki niyo mpamvu ubona baza bagabomora inzu reka turebe nk'inzu ya Rwigara rwose iyi nzu ya Rwigara namwe murayibona ushobora kumbwira gute ukuntu umuntu ashobora gufata inzu nk'iyi ya Rwigara yaruhiye yashatse mu maboko yatarayo yibye atavuye mu madeni nk'ayo ngayo ukayifata ukayisenya gye nababwiye ngo mba hano muri Amerika abantu bafite inzu nk'izi ni bake downtown hari amazu maremare pe ateye n'ubwoba urebe ukagira ngo irakugwa ubona iri mu bicu ariko se ayo umuntu ku giti cye na amakampani na amasosiyete akomeye cyane yigize hamwe aho ntuye
hari amazu menshi akomeye ariko kugira ngo ubone umuntu ufite inzu nkiriya yishakiye ku giti cye ni bake warangiza ukayifata ukayishyira hasi Banyarwanda namwe mumbwize ukuri murabona koko Afrika iravahe ikajyahe mugiye iyoborwa n'ibicucu bimeze nk'umuryango wa Kagame cyangwa inkotanyi ufasha amafaranga wasinye kugatwe kabenegihugu urayasahuye urayazanye uyagaruye hano nta kintu na kimwe kigaragara ukoze mu gihugu nibyo wakoze mu gihugu nizanguzanyo n'ubundi ni ukuvuga ngo bagiye kubara amadeni byose n'igihugu bahita bagifata kandi cyanditse muki mu izina rya benegihugu naberetse ko hano ahandi umwenegihugu abayeho uko abishaka dore bare na bakoze bare na bakoze kare ka video naberetse na bakoze bari korera bafite uburenganzira busesuye bwo kugira gute bwo kubaho mu masoko bashatse kubaho uko wabishatse Abana b'Abanyamerika babandi mwita abazungu abandi mubona mugaho ngo dore umuzungu n'Abanyamerika ntabwo wamuhatira kujya mu isoko ngo ni muri gacuriro ngo nihe oya akora icyo ashatse ntagomba kumubwira ngo wowe ngo ugomba kujya hariya no ntagomba kumubwira ngo wowe ngo imodoka yawe nimbi oya hari amategeko agenga ikinyabiziga ntabwo ugomba kumuhatira uko agomba kubaho ubwo nibwo buzima dukeneye nibwo buzima dukeneye mu yandi magambo rero tuvugishije ukuri murabona Afrika yacu iravahe ikajya niba umuntu ashobora kumara imyaka 30 akaba afite umutungo yari kuzahembwa mu myaka 100 umuturage wiyubakiye inzu ye ukayifata ukamuvanamo ntangurane kira gihugu murabona kikiri cy'abanyarwanda ndagira ngo mu bitekerezo mujye munampa n'ibitekerezo mu bitekerezo kabiri gatatu mwibaze impamvu wacu ntategeko rihabwa nuko abategetse ari amabandi n'ibisambo ntibitaye kubene gihugu naho ibivugwa ko ngo amazu imitungo ishobora gufatirwa ibiyagarutse mu maboko y'abanyire babazi uko byagenza amasezerano basinyana n'amabanki ya hano byose baba bifite iyo bapfuye bya bindi bisigara hano muri make rero nagiraga ngo ako kantu nkavugeho kubera ko nari mbonye umwanya ariko namwe musigare mu mutwe ngo niba perezida wa Amerika ashobora kuba afite umushahara w'ibihumbi bitarenze 400 mu mwaka kandi akaba atarenza imyaka 8 no kuvuga ngo mu myaka 10 yakagombye kuba akoreye izo miliyari enye z'amadolari mu myaka 10 kandi manda ntirenga manda ebyiri zirenze imyaka 8 nibyo mu myaka 10 miliyoni ngira ngo ya ibihumbi 400 mu myaka 10 miliyoni enye z'amadolari yazakorera amafaranga angana na miliyari 7 mu myaka ingahe kizamaze imyaka 20 ntibinashoboka umushahara we akaba ariyo mpamvu barekera abanyagitugu kubera ko bafutanya kwiba ntaho yarya ruswa amafaranga abayanditse abahari yinjira ku butegetsi bajeti ye ihari
mumbwire rero aba president biwacu bitora bakishyiraho bagahindura itegeko nshinga icyo babagamije ni igice musaruro nuwo ngo nuko amafaranga akombye gukora mu myaka ijana we ayakorera mu mwaka umwe kukubaza imitungo yose wasanga bije ya leta yose ariho yagiye kandi yababwiye ko ngo ntigeze akora ku mafaranga ngo ahembwa n'umunsi n'umwe atunzwe n'iki byabyo nyine kujya kugenda ku mategeko bari kumubaza aho amafaranga andi yayavanye abayeho gute sare murakoze ntabwo ndi buge mbarambira ndajya nkoresha igihe kigufi kubera mfite udupoint twinshi cyane ariko iki naye nanze ko kigenda ntakivuzeho ubwo nimbona kanya ejo tuzongera tuganire muri weekend noneho ndebe ibindi bintu bya bindi bikomeye abantu badashaka kuvuga tubivuge kugira ngo nabyo tubive imuzi n'umuzingo asigaye twebwe ibintu byo kwanga ibintu bivugwa ntabiho bitavugwa twaribohoye kandi hapfu wavutse umuntu avuka rimwe agapfa rimwe murakoze mugire ibe byiza ndabakunda yari mako nange mwanshyize mu gasho ngo sinkagenza n'umuziki nabyubahirije igikuru n'ubutumwa asigaye nzajya nshyira akazi kumwanyemere nzajya ngira nk'umunota wa mbere noneho ubundi tuganire bisanzwe murakoze imana ibarinde kandi bazigame mugire ubutwari bwo kwibohora murakoze.